Amatwi ra wagira ngo cyapfuye mu matwi. Rusi, Rusi, abakozi baragurira mwuka. Karame, mabuja. Karambitswe igiti. Ngwino nkubwire. Udukanye muri. Harya uyu munsi si kuwa gatatu we? Iyi ni kwa gatatu. Icazwa aho ngaho nkubwire. Mabuja, none se hari ahantu ushaka kujya noneho? Mbese uyu munsi bibagije ko kari naribwo kari buze hano kundeba ngo tujye Mabuja, kwisukisha. Utambwira ko ukomeje bya bintu byo gushinza rimwe. Oya, ni ukuri ko Imana mbabarira. None se uragira ngo rega, none se ko iteka iyo aje hano aribwo tubura ibintu, nabura gute kumukira? Oya, Aline ni umwana mwiza, utazazana n'ibintu byo kumukeka, ngewe nawe tugashwana pe. Ubwo nta kibazo, ubwo uzambwiraho ibintu byanjye bike. Oya, ntabwo Aline ariwe utwiba. Ubwo urahazi. Hari ikindi gisambo. Umva, ngagera nyizanira icyayi na capati mbe nirira mu gihe dutegereje Aline. Sana harimo mabuja. Ihute kandi, dore ko usigaye usuzugura nk'imbwa y'inzungu. Agiye. Ihute se. Rusi! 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 Ese ubu ruriya rwana rwakibuze we? Sha urasuzugura. Karame mabuja, mabuja, ariko naje nawe biba bigoye. Igiti reba igihugu. Biba bigoye no kuri kubitunganya mabuja. Umva, tunabisubizayo numva mbihaze. Mabuja, ntibihageza koko. Bisubizeyo ze nkubwire ibyo nari ndi kukubwira. Iyo ibintu bitinze mba numva nabihaze. Nta kibazo mabuja. Ihute nyine uze nkubwire. Umva, njyewe reka nkubwire, umunsi ntabwo nshaka mbona, ahubwo tumwihishe turebe ko hari icyo ari butware. Ngwiki? Yego ko mana yanjye. Mabuja, noneho. Mwiriwe kwa Mama Cedric. Wabaye ute? Ahubwo se sinumva aje, reka tujye kumwihisha, reka tujye kumwihisha. Mama Cedric. Urumva badakomara. Mama Cedric. Ego, urumva badakomara. Se ko numva harimo abantu nkaba ntabo mbona. Cyangwa ni babandi bavuga ngo barimo kubiba. Ah, cyangwa ni babajura bamaze iminsi babiba. Mama Cedric. Mama Cedric. None se Rusi yagiye he? Ru. Ego, Mama Cedric. Ko mbona ntabura kandi numva abantu bavuga. Mabuja, mabuja, mabuja. Mama Cedric. Mama Cedric. Rusi. Dore umukozi we ntawe uhari. Se ko numva abantu bavuga, nkaba ntawe mbona. Mama Cedric. Rusi. Aha, Mama Cedric. Se ko ibintu babibamazeho. Ubu noneho bagiye hera. N'umukozi we ndumva ntawe uhari. Rusi. Ru. Mabuja. Mbese ntureba ko akomeje mu Aragiye gikoni? ariko mabuja. Turebe ko hari nta ikintu kintu yafata dore imbere. Niba natagifata ndagukubira umushahara gatatu. Mabuja, do duteke. Tugenda Oya, akira. uretse iki. Tugende tugeze imbere yayo. Ese twari twatega neza, banza wumve. Jewe nanjye natagira ikintu afata, nagira ikintu afatamo hariya, Mama Cedric. uzamara umwaka wose utampemba do. Mama Cedric. Nasi Umva, kandi mabuja, akira. ndagutsinda. Tugende. Ndagutsinda mabuja. Muraba tujye kumureba, yaba ari igisambo Cedric. yaba ari igisambo Mama aba yafashe Cedric. ibintu yagiye. Se na Rusi ntawe uharira. Reka nkubwize ukuri, reka Mama tujye kumureba Cedric. muri yaba ari igisambo aba yibye. Ahubwo Yagiye. reka Mama mpamagare Cedric. mama Chance mumwereke. Nyine reka tubanze Mwereke tumwitabe. igisambo ukuntu. Aze mpamagare mama Chance mubwire ko wa mujura n'ubundi agarutse hano, aze agire aze maze muhamagare. Mama Cedric. We ala. Mama Cedric. Mama Chance. Mama Cedric. Masha, waramutse? Mama Cedric. Umva, ngwino nkwereke bya bindi nakubwiraga, umujura nshobora kuba ngiye kumufata. Ru, se na Rusi ntawe uhari. Ii, banguka, banguka rwose, mbabaro, banguka, aracyajarajara mu nzu. Mama Cedric. Gusa wabanguka. Yego. Mama Cedric. Mabuja, reka mubwire mabuja, nta kintu ari gufata habe namba mabuja, dore ukuri kumwe ntacyo mabuja, ntacyo, ntacyo. Ntubizi. Mabuja, ariko nawe rwose mva, nta kintu ari gufata. Gumya umushinga. Batama aho ngaho nyine. Mabuja, ibintu byo kugumya umukeka buri munsi umukeka kuko tubuze ikintu umukeka. Mabuja, reka nkubwire, kanisubire ngiye mwicungire, ndagutsinda, ndabizi amafaranga ndayatsinda. Utazi ujye kumureba. Ndagutsinda. Mukambwira ubusa aho ngaho none ndakaye. Mwaramutse abaha. Mwaramutse neza mama Cedrine. Mama Cedrine, mwaramutse. Mwaramutse mama sha, umva. Ntabwo niba utari seriye. Ngaho genda nawe wirebere. Ese ubwo yaba ari Aline? Aline nzi? Nzi baba yiba mama Cedrine koko. Yaba ari nde mu by'ukuri? Umujura. Suriya muntu. Ntabwo ari Aline. Umva, mama Cedrine. Mbonye umuntu ariko ntabwo ari Aline. Uriya muntu ntabwo ari Aline. Ubonye se ari nkande wowe? Genda urebe neza. Nimba ari Aline genda wirebere neza. Ni Aline ariko nta kintu ari gufata. Usibye mabuja ujye nawe. Agakobwa we nawe. Mabuja. Nanga umuntu mvugiramo gutyo. Mama Cedrine muzibisha. Jya ubanza urebe neza, utekereze neza. Genda wirebere nimba akubwira ko amubonye ariko atari kwiba. Genda ubanze wirebere koko ibyo arimo gukora. Mabuja, nta n'ikintu ari gufata. Habe ni cye cyumba basi, ari mu cye cyumba. Ari hariya mu gikoni. Sawa ngwino tugende. Mama Cedric. Mama Cedric. Se ko mbona nta bantu badahari. Mbona ibintu biri hanze byose ubu bagiye he? Na Rusi ntawe. Mama Cedric. Mama Cedric. Aha. Ndabona ntazi ibyaha ngaha. Umujura koko. Rusi, Mama Cedric. Mama Cedric muze mwirebere rwose noneho. Mama Cedric. Mama Cedric. Mwaje mukirebera. Mbonye umuntu ariko ntabwo nemera ko ari Aline. Mbonye umuntu ubyibushye. Twebwe twamubonye yewe niwe. Nimba ari we rero si ubundi wamwihamagariye. Kugira ngo tumuhamagare. Aline ugiye kumutaza. Aline. Karame. Ni se barimo kumpamagara? Ni Mama Cedric se barimo kumpamagara? Yego ni njyewe. Mama Cedric. Ariko hano bari barimo babiba. Bande se? Sinzi nageze hano numva abantu bavuga Waje ryari? Naje mu kanya. Ko ntemeraga ko ari Aline. Ese urabona atari Aline bimwe nakubwira? Nanjye nagendaga nta numva abantu. Aline. Ariko abo bantu nakomeje kugenda ndababura. Ujya hehe se wanyuze hehe? Nzenguruka aha ngaha ubwo nari nahageze ndakubura. Ariko se reka mbabaza, uyu munsi ko mbona bimeze nabi, uyu munsi turaronka. Aya sha, uyu munsi turaronka. Ese dusanzwe tugira, usibye ko nyine nawe yigize ubufa akajya azana boro zidafatika. Umva boss, wowe bwira ndege yawe ushitse boro zifatika mwanya. Ntisige frate, ntisige twakonturuta amakuvure no kuzana ibyo kurya se nta twabimaza mwanya. Wa mugani reka tumugarukeho. Ajya agendera se ahantu bajya kurasa boro nta mafurata haba. Nta amafone ahenze ya iPhone naki, ku buryo ugenda ukatuzanira ubuntu bw'ubusafuriya mani. Ubusafuriya ni ubufu mani. Ugerageza urase boro zifatika. Mani rwose ndagerageza. Uyu munsi noneho ndazana agatubutse sibyo? Basi mumbabarire, uyu munsi noneho ngiye kugenda undi karume mbacunge neza. Ntubura televiziyo yose mbure fone. Reka na mashini nabaye mutumwa mani si kimwe ni ukuzana boro ifatika nyine kugira ngo nagukuremo nawe kanga nyine tu. Icyo mubwiye cyo bori ifatika yose arabona. Ahubwo nagira agende, ntagende dore arimo aranatira. Nanjye gukora ngo tugende Kimironko, ariko nageze aha ngaha nkomeza kumva abantu, nkomeje kugenda ahantu ubona bagenda birukanka. Bande se? Ntabwo nabamenye, nanjye nakomeje kugenda ariko numviriza. Akari ushobora kuba ari nawe nyiba. Mama Cedric njyewe? Wowe nyine none se waje ryari muri iyi nzu? Njyewe Mama Cedric none se twari dufitanye gahunda? Gahunda se wigeze umpamagara no kuri telefone mbaho? Nyine naje nihuta, ndavuga telefone turayinyuraho tugeze mu rugo. Nese waza gujarajara None ku buryo mu nzu wanshinja yanjye? ubujura, mama Cedric? N'ubundi ndabizi, iteka iyo uje hano mbura ibintu. Ubwo n'ubundi nuko dukubitanye ubu wari Cyangwa ugiye Cedric, kugira ntabwo ikindi. nabikora, ntabwo nakwiba. Boro ivamo 12,000 byonyine, man. Man, dore umuvuno warahindutse, boss wanjye. Man, iriya boro niyo yari nabonye, ariko nyine ubutaha ntabwo ushaka nyine ususumburaho tu. Ubutaha. Oya, jya ugerageza, jya ugerageza uzane boro nzima, man. Boro y'10,000. Kuzana televiziyo yarashaje Muba nayo mwabuze ikiromba, boro ntabwo y'100,000 nuko nari byibuze nabuze ikindi kintu. cyangwa 200. Izo sirenga ubutaha ntabwo zazimbwira, man, bro. Reka mubwire, man, Ese, ubuntu bw'ubupfuma muzana byo kubwo kuzana boro ikavamo 12,000, iyi basi wajya uzana ihagurukira basi nko mu 50,000 kuzamura, man. Tutegereze turebe ndege iyo ikiri buzane tu, ariko byaranze tu. Namwe musigaye murabura, man. Musi undi watumye bakataje, boss, bimeze bite? Ese buriya ntibamufashe ra? Ko byaba ari irabo. Oya, ariko ntabwo wamufata, agafata man, Imana ikunda marine. Ah, Imana wa mugani ko itwemerara. Si umugani ko mbona yatinze, byagenze utera? Ubundi igihe udafite umubyeyi, Imana igomba kukugagurira, ntabwo binyuze mu maboko y'abakire. Dore, dore, dore ubu n'ejo uzaza ndashize. Ntabwo mo ntagize, ni ukuri twe ntabwo Umva bajama banjye, umva bose. Batume ko bagufashe wowe kandi. Oya, ntabwo bigeze bamfata, ariko ndaraburijwe. None boro iri hehe? Umva, ndaraburijwe, bose. Ibintu byo kuraburizwa ntabwo musigaye muza, utaraburijwe akazana boro y'ubufu, man. Mujye mugerageza ariko namwe. Bose. Nari naza ngo mubwire ngo ndaraburije, ngo mukaba nazanye boro y'ubufu mwiza mujya muzana, man. Ariko bose, manzi imvuneka mara Mujye kugira ngo mugabanya ariko. bamfate genge yose bahita bayitwara, ahubwo njyewe ikintu nkoze. Noneho uzabazana hano, dore ko bashobora kugukubita igiti cyakugeramo ngo nabasize hariya ubazanye aha ngaha. Bose, urabizi manzi byarira. imvuneka amatwi. Arafura, duhindure umuvuno pe. Manza muntege amatwi mwumve ukuntu byagenze. Ngezeyo nsanga bafite n'ibintu. Kuvuga kashobotse. Ubwo rero ikintu nkoze, nshatse uburyo mpita ngenda kugira ngo batambona. Ubwo ntibagukurikiye? Ntabwo bigeze. Kujuganaho. Ntabwo. Oya, nta muntu wigeze unkurikira. Bose, duhindure seta ariko. Iyi seta rero Ntanacunze urabona neza. kano karigara kamaje kuba akantu k'akajagari. Mama Cedric, uriya koko niba uri kumbwira ibyo bintu ngo ndimo ndakwiba, ntabwo nari nzi ko wabikora pe, ego. None se mvuge nde wundi iteka? Mama Cedric, ntabwo nabikora, ni ukuri ntabwo nabikora, mugenzure neza. Umuntu ni mugari di. Mama Cedric, ni ukuri Imana ntabwo ari njye. Ubwo rero ngo uri kwirizwa ngo bagire ngo Ni ukuri ntabwo ari njye, ntabwo. Mama Cedric. Dore nibyo nakubwiraga, iteka iyo aje hano Mama mbura Cedric, ibintu. ntabwo nari nzi ko wanshinja ubujura. Kubera iki se? Ubwo Ubwo kubona ndi umujura, ntabwo nshaka Mama kongera Cedric. kukubona mu rugo rwanjye. Uje kwiba hano koko? Sinshaka kongera kukubona mu rugo rwanjye. Ntabwo nari nzi Umva, ko reka Mama mujye Cedric nsohokera mu rugo, ntabwo nari nzi ko nsohokera mu Mama rugo, Cedric, ntabwo nari nzi nsohokera ko mu rugo, nsohokera mu rugo, ntabwo mbishaka, ntuzanagaruke. Uramusohoye koko? Simbishaka, niba nawe ubikeneye umushyigikiye mujyane. Oya, ntabwo tujyana, ariko reka mbenze irembo nuko. Oya, jya nushaka kumbeyo. Areba noneho niba iki koko. Ni ukuri ntabwo ari njye, bari barimo bari kumbeshera. Ntabwo nemeye ko bari kukubeshyera. Karine. Mwaramukomeje kunshinja ubujura. Karine rero, nimba ari uko bimeze, ngiye guca ukwawe nanjye nca ukwanjye, ntabwo nagendana n'umujura. None se amashara ubwiye nawe gusobanura ukuntu bimeze? Reka nigire mu rugo. Reka mbaze ngusobanurire basi. Reka njye mu rugo. Ukuntu Ariko gahunda zimeze. Reka njye mu rugo kunsobanura, uzanshake ikindi gihe. Mama sha, ubwo nyine reka ngende nanjye, wanze kunyumva, nta kundi. Ubwo nimukenera kunyumva muzampamagara. Ari ubwo bayi nyine, nagiye. Thank you guys. We also want to let you know no one's especially those who are in crypto industry or those who are venturing into the industry. Noones is marketplace where you can buy and sell cryptocurrencies using different payment methods. This is followed by wallet, which is where you can send and receive cryptocurrencies. Noones is also the platform which has partnership program where you can be able to invite users and get some rewards. To join Noones, click the first link in description and register.